Uyu mu Miss bamwita Solange Keita cyangwa Tuyishime Keita, ni umwe witabiriye mu ba Miss b'isi cyangwa Miss Universe yamaye, yitabiriye muri uno mwaka ku nshuro ya 74. Akaba ku munsi w'ejo baraserutse nyine mu mwambaro wa bikini. Ariko turagira ngo turebere hamwe, hari abakobwa bamwe na bamwe bagumye nyine ku muco wabo, banga kuba baseruka bambaye utwenda twa bikini. Uyu mukobwa ntanemera ko ashobora kuba ari mwiza, niko motari yarambwiye nimugoroba. Ubwo se motari, ko njye mbona Keita nta ribi rye? Ahubwo ati ariko Keita ngo ababona atari mwiza motari. Ahubwo ati motari, njye mbona Keita nta ribi rye. None turagira turebere hamwe, hari umukobwa umwe muri bino bice by'Abarabu wanze kuba we yaseruka yambaye ino myenda ya bikini, waseruka yambaye nyine bisanzwe. Murabibona nyine agafoto ke ukuntu ameze. Niwe mukobwa warebwe cyane ku isi muri biriya bintu niwe muntu uri no gufanwa n'abantu benshi, kubera ko urumva ni nawe ushobora kuzitabira, I mean, niwe ushobora kuzaba Miss Popularity, niwe ushobora kuzaba nyine Miss wakunzwe n'abantu. Miss we yaserutse yambaye agapantaro ke kugira ngo igire nko mu gasiporo, ariko iwacu aho kugira byibura aseruka yambaye nk'agashanana, ahita aseruka yakubese muri biriya bintu by'ibikariso ngo gusa. Ese birakwiye cyangwa nawe yari kuguma ku muco we? Hari ikibazo nabonye abantu benshi bari kwibaza: ese aho kwica umuco wawe no kwica amategeko y'irushanwa, wakica iki? Mu wishe itegeko ry'umukino cyangwa ry'aba Miss, we yakunzwe cyane bya, ariko wacu tutanazi. Mbwira u Rwanda bwa ati: "Bayobozi mu nkurikirana, mwambabare mukagarura ikiswe Miss Rwanda." Miss Rwanda rero ifitiye abantu benshi akamaro. Miss Rwanda cyari igikorwa cya bye gifite ibintu ku byose ku murongo nyine, byari byiza. Hari abana mwaziritse inzozi zabo, hari abana bari kuzaba aba Miss ariko byaranze. Mbibutsa ko ahantu hadanje ari muri Tiger Style. Mbabarira wegere inyuma babanze babirebe, bahita muri Tiger Style. Nibo bantu bari kungira umunyamideli muri ino minsi cyane, babita Tiger Style, akorera mu mujyi. Mateus niwe muntu ushobora kuranguza imyenda igihugu cyose. Iyi myenda ayifite ari 800,000, agapeya kamwe kamwe yakambika abantu 800,000. Mu mugani bamwita Tiger Style, logo murayibona. Miss Rwanda ariko mutubabarire igaruke, ni igikorwa cya danger cya bien. Let's go. Un qué? Un grr. Un qué? Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu. Dame un Uyu mu Miss bamwita Solange Keita cyangwa Tuyishime Keita, ni umwe witabiriye mu ba Miss b'isi cyangwa Miss Universe yamaye, yitabiriye muri uno mwaka ku nshuro ya 74. Akaba ku munsi w'ejo baraserutse nyine mu mwambaro wa bikini. Ariko turagira ngo turebere hamwe, hari abakobwa bamwe na bamwe bagumye nyine ku muco wabo, banga kuba baseruka bambaye utwenda twa bikini. Uyu mukobwa ntanemera ko ashobora kuba ari mwiza, niko motari yarambwiye nimugoroba. Ubwo se motari, ko njye mbona Keita nta ribi rye? Ahubwo ati ariko Keita ngo ababona atari mwiza motari. Ahubwo ati motari, njye mbona Keita nta ribi rye. None turagira turebere hamwe, hari umukobwa umwe muri bino bice by'Abarabu wanze kuba we yaseruka yambaye ino myenda ya bikini, waseruka yambaye nyine bisanzwe. Murabibona nyine agafoto ke ukuntu ameze. Niwe mukobwa warebwe cyane ku isi muri biriya bintu niwe muntu uri no gufanwa n'abantu benshi, kubera ko urumva ni nawe ushobora kuzitabira, I mean, niwe ushobora kuzaba Miss Popularity, niwe ushobora kuzaba nyine Miss wakunzwe n'abantu. Miss we yaserutse yambaye agapantaro ke kugira ngo igire nko mu gasiporo, ariko iwacu aho kugira byibura aseruka yambaye nk'agashanana, ahita aseruka yakubese muri biriya bintu by'ibikariso ngo gusa. Ese birakwiye cyangwa nawe yari kuguma ku muco we? Hari ikibazo nabonye abantu benshi bari kwibaza: ese aho kwica umuco wawe no kwica amategeko y'irushanwa, wakica iki? Mu wishe itegeko ry'umukino cyangwa ry'aba Miss, we yakunzwe cyane bya, ariko wacu tutanazi. Mbwira u Rwanda bwa ati: "Bayobozi mu nkurikirana, mwambabare mukagarura ikiswe Miss Rwanda." Miss Rwanda rero ifitiye abantu benshi akamaro. Miss Rwanda cyari igikorwa cya bye gifite ibintu ku byose ku murongo nyine, byari byiza. Hari abana mwaziritse inzozi zabo, hari abana bari kuzaba aba Miss ariko byaranze. Mbibutsa ko ahantu hadanje ari muri Tiger Style. Mbabarira wegere inyuma babanze babirebe, bahita muri Tiger Style. Nibo bantu bari kungira umunyamideli muri ino minsi cyane, babita Tiger Style, akorera mu mujyi. Mateus niwe muntu ushobora kuranguza imyenda igihugu cyose. Iyi myenda ayifite ari 800,000, agapeya kamwe kamwe yakambika abantu 800,000. Mu mugani bamwita Tiger Style, logo murayibona. Miss Rwanda ariko mutubabarire igaruke, ni igikorwa cya danger cya bien. Let's go. Uyu mu Miss bamwita Solange Keita cyangwa Tuyishime Keita, ni umwe witabiriye mu ba Miss b'isi cyangwa Miss Universal yitabiriye muri uno mwaka ku nshuro ya 74. Akaba ku munsi w'ejo baraserutse nyine mu mwambaro wa bikini. Ariko turagira ngo turebere hamwe, hari abakobwa bamwe na bamwe bagumye nyine ku muco wabo, banga kuba baseruka bambaye utwenda twa bikini. Uyu mukobwa ntanemera ko ashobora kuba ari mwiza, niko motari yarambwiye nimugoroba. Ubwo se motari, ko njye mbona Keita nta ribi rye? Ahubwo ati ariko Keita ngo ababona atari mwiza motari. Ahubwo ati motari, njye mbona Keita nta ribi rye. None turagira turebere hamwe, hari umukobwa umwe muri bino bice by'Abarabu wanze kuba we yaseruka yambaye ino myenda ya bikini, waseruka yambaye nyine bisanzwe. Murabibona nyine agafoto ke ukuntu ameze. Niwe mukobwa warebwe cyane ku isi muri biriya bintu, niwe muntu uri no gufanwa n'abantu benshi, kubera ko urumva ni nawe ushobora kuzitabira, I mean, niwe ushobora kuzaba Miss Popularity, niwe ushobora kuzaba nyine Miss wakunzwe n'abantu. Miss we yaserutse yambaye agapantaro ke kugira ngo igire nko mu gasiporo, ariko iwacu aho kugira byibura aseruka yambaye nk'agashanana, ahita aseruka yakubese muri biriya bintu by'ibikariso ngo gusa. Ese birakwiye cyangwa nawe yari kuguma ku muco we? Hari ikibazo nabonye abantu benshi bari kwibaza: ese aho kwica umuco wawe no kwica amategeko y'irushanwa, wakica iki? Mu wishe itegeko ry'umukino cyangwa ry'aba Miss, we yakunzwe cyane bya, ariko wacu tutanazi. Mbwira u Rwanda bwa ati: "Bayobozi mu nkurikirana, mwambabare mukagarura ikiswe Miss Rwanda." Miss Rwanda rero ifitiye abantu benshi akamaro. Miss Rwanda cyari igikorwa cya bien, gifite ibintu ku byose ku murongo nyine, byari byiza. Hari abana mwaziritse inzozi zabo, hari abana bari kuzaba aba Miss ariko byaranze. Mbibutsa ko ahantu ha danger ari muri Tiger Style. Mbabarira wegere inyuma babanze babirebe, bahita muri Tiger Style. Nibo bantu bari kungira umunyamideli muri ino minsi cyane, babita Tiger Style, akorera mu mujyi. Mateus niwe muntu ushobora kuranguza imyenda igihugu cyose. Iyi myenda ayifite ari 800,000, agapeya kamwe kamwe yakambika abantu 800,000. Mu mugani bamwita Tiger Style, logo murayibona. Miss Rwanda ariko mutubabarire igaruke, ni igikorwa cya danger, cya bien. Let's go.